Ni irerero riherereye mu kagari ka Karugira umurenge wa Kigarama mu karere ka Kicukiro rikaba ryaratangiye aho umuryango Hope and Homes for Children wakoreraga ibikorwa byo kwiziza noheri y'abana ahagana mu mwaka w'2014 nyuma haza gutekerezwa uko bitaba ibyo gusa ahubwo hashaka uburyo abana bajya banahahirirwa ubumenyi niko byagenze ku bufatanye na sosiyete icuruza amashusho Canal Plus batera n'inkunga y'ibikoresho byo kwifashisha mu masomo ahabwa abana bityo kuri ubu bamwe mu babyeyi baharerera bemeza ko byabafashije kubona abana babo biga ndetse ko imbaraga Canal Plus ikomeza gushyiramo bazizeyeho umusaruro w'ahazaza heza h'abana babo. Abana banjye ni nk'igitangaza Imana mu ijuru yankoreye. Uwa mbere yaje hano afite imyaka 3 n'amezi. Ni ukuri Imana mu ijuru igihora ibaha umugisha. Twarishimye tubura uko tugenze. Bigiye kubafasha mu bundi bumenyi kwagura mu mutwe waho. Kubagura mu bwonko buvura kuba bagiye kujya bareba ari amashusho hari ikindi bizabongereraho hari ibyo batekerezaga bo batabonaga badafite ariko kuba Canal Plus yabazaniye bira bikoresho bigiye kudufasha mu buzima busanzwe byagore n'abana bacu mu bwonko mu mutwe bigiye kuzadufasha cyane abana bacu mu gihe bazaba bari hano bazakanguka mu mutwe cyane bajijuke ma bazagira icyo bimara mu gihe kizaza. Umuyobozi mukuru wa sosiyete icuruza amashusho Canal Plus mu Rwanda Sophie Chachua avuga ku mpamvu bahisemo gufatanya na Hope and Homes for Children mu burezi ibyo yemeza ko ari ishingiro ryo gutegura uzigirira akamaro akakagirira n'igihugu muri rusange. And we have decided to build our CSR action. Twafashe icyemezo cyo gufatanya na Hope and Homes for Children mu burezi kubera ko uburezi ari wo musingi wo gutegura umuntu nyawe uzigirira akamaro akakagirira n'igihugu muri rusange. Ni muri urwo rwego n'uyu munsi twazanye ibikoresho bitandukanye birimo insakaza amashusho izarushaho gutyaza ubwenge bwabo ibyo bifashisha mu myigire isanzwe. Ariko ikiruta byose nuko twabazaniye n'ibiribwa nk'ikintu cy'ibanze nkenerwa mu buzima kugira ngo barusheho gutanga umusaruro mwiza mu byo biga. Food as they want, as this is needed. Umukozi wa karere ka Kicukiro ushinzwe ingombonezamikurire n'imirire Vestine Kabarore ashima uruhare rwa Canal Plus mu bikorwa by'iterambere bitandukanye by'umwihariko mu burezi bwo shingiro ry'abanyarwanda b'ejo hazaza. Nibyo ashingira ku bikorwa bafasha mirirero rya Karugira birimo nk'uko kubagenera ibyuma nsakaza amashusho bizwi nka televiziyo ibikoresho byifashishwa n'abarezi babo mu gutanga amasomo ibiryo n'ibindi aho bashyirwa hamwe bakabasha kwitabwaho uburere bwabo bukitabwaho aho babasha gushyirwa hamwe bakabasha kurwanya igwingira mu bana n'imirire mibi ibyo byose rero turi kubikesha Hope and Homes tubitewemo inkunga na Canal Plus. Canal Plus rero turayishimira cyane kubwo kudutekereza muri byinshi baduteyemo inkunga haba kuri televiziyo abana bazajya bifashisha no kuvuga ngo abana bose bo muri iyi karitsiye mu murenge wa Kigarama. Uretse kuba iyi televiziyo yahawe iririru izajya ifasha abaryigamo mu myigire yabo yitezweho no kuzafasha urubyiruko barikikije kuzajya baharebera ibibafasha kwidagadura nk'umupira n'ibindi bibarinda kujya mu ngeso mbi. Mu myaka isaga 10 imaze hamaze kurererwamo abana basaga 1000 bose baherekejwe mu mashuri abanza ndetse bakomeje kwitwara neza mu bigo bitandukanye bigamo nk'uko byemezwa n'ubuyobozi bwa Hope and Homes for Children. Irwa Isengwe TV1 mu mujyi wa Kigali.